nabasuhuje bakunzi bacu ba Gideon Food TV aho muri hose mu mbande nye zisi. Uyu munsi rero nabazaniye iki? Uyu munsi turiga uburyo nk'uko nabibasezeranyije umureti uri special ariko urimo amafiriti. Ubu buryo nabwo ni uburyo budasanzwe ariko nabwo mugomba kubumenya muri ya gahunda yo kurya neza ukajya utegura amafunguro aryoshye wibereye mu rugo mu buryo budahenzwe. Turabigenza gute rero? Dufite ibirayi twamaze gukata, tukagira ibitunguru, tukagira presile, tukagira amagi, tukagira amavuta, tukagira umunyu. Iki nicyo turi buvangiremo, turi bukubitiremo yariya magi. Ubundi dukore umureti special uryoshye cyane. Aka ni akantu k'ubwenge iba ndimo ndasoma mu gihe ndimo ndategura amafunguro ngaya ngaya aryoshye. Akantu k'ubwenge kaba kamara icyaka mu gihe umuntu ari kuri ku muriro aba afite n'icyaka. Sasa rero aya mafiriti tugiye kuyashyira mu mavuta abanza ashye, ibindi bikurikiraho ndabibereka. Ni muri bwa buryo bwo kurya neza kandi tudahenzwe. Ndabakunda cyane, iyi cano muzayigiraho byinshi cyane kandi irabakunda, namwe mugomba kuyikunda. Kuyikunda kwanyu si byo mubwirizwa, ahubwo ni umuco. Muri bwa buryo bwo kuyitera inkunga muyireba muyisheyinga mukayereka n'abandi batari bayimenya bakayimenya, nabo bakajya bategura amafunguro aryoshye bibereye mu ngo zabo. Kandi mu gihe mutegura amafunguro mugomba kuba mwishimye kugira ngo nabo mugaburira barye bya biryo watekanye umunezero, uwo munezero nawo ubageraho. Ibyo nabyo ni ibanga abantu bari batazi. Kwa kundi ubona abantu barakaye ni uko baba bamaze igihe barya ibiryo ababitetse babitekanye agahinda, so kagahinda kakagendera muri bya biryo n'ababiriye nabo ugasanga babayeho ari ba mujinya. Iyi cano izabigisha uburyo bwo ko ushobora guteka unezerewe hanyuma n'ababiriye bakanezerwa. Sawa, turakomeje aya mafiriti tugiye kuyashyira mu mavuta, ibindi bikurikiraho turi kumwe. Tayari amafiriti yacu yageze mu mavuta, mu kanya gato amafiriti nashya turakurikizaho biriya bindi. Muraza kureba uko igikorwa kiri bugende. Icano ya mbere hano mu Rwanda iba iteka neza ku buryo bugezweho kandi budahenze. Mugihe dutegereje ko amafiriti yacu ashya, dushatse twaba dukubita yano magi kugira ngo tube twiteguye. Umureti uraryoshye ndabarahiye, ni special irimo amafiriti. Namwe mujye muyitegura ndema akunyu gake umunyu mwinshi si mwiza muri ya magi turushyiremo hariya mu mafiriti. Mu gihe dutegereje ko amafiriti yacu ashya, dushatse twaba dukaranga bya bitunguru, shyiramo utuvuta dukeya turahagije.
ko ipani ba yashyushye ushaka washyiramo bya bitunguru yacu urabona ko agiye gushya mu kanya turayakuramo ubundi dukore umuriti spesiyali uryoshye cyane tayari byacu ndi bitinda amafiriti twamaze kuyashyira mu ipanu hamwe na bya bitunguru tugiye gushyiramo na ya presiri umureti ni special iyi ni chano ya mbere mu Rwanda yigisha guteka neza ku buryo budahenze gaye tugiye gushyiramo ya magi yacu ubundi mu kanya gato tujye ku meza tukagucya usa naho ushyira ahantu hose mu kanya gato umuriti wacu cyangwa se special yacu iraba ihiye ngobo special yacu dushaka twayihindura turabigenza gute rero turi kushobora guhindura ku buryo bworoshye yagucya hanyuma tugiye gufata iyi ngiyi tubibika ahangaha ubundi kugira ngo nahangaha hake muri ubwo buryo ushobora gutekamo special yawe wibereye mu rugo ikakuryohera tayari byacu ndi bitinda mu kanya gato special yacu iraba ihiye ugira gucya mu buryo bwo kugira ngo hari hasi hashye neza mu kanya gato abari hafi mwihute amasaha yo kugera ku meza agiye kugera tayari ameza amatagatifu twayagezeho ubu tugiye kurya abari hafi nizere ko muri hafi kugera ahangaha nuteka special imeze gutya izakuryohera uri wawe mu rugo ndabakunda cyane abakurikiye iki gikorwa ndabashimiye asigaye naho kurya abari hafi nizere ko muhageze ndawurya aho muhageze kabisa bikaba nzoma aka kantu nakubwenge ubundi mba mbategereje bo mwakoze kuza abakurikiranye icyo gikorwa ndabashimiye kandi ndanabakunda cyane namwe mwibuke gutera inkunga iyi cano yanjye yanyu n'abandi bayimenye ni Dieudonné Foodz TV mwibuke gukora subscribe
share like na comment musharinge kugira nabandi bose bayimenye ndabakunda cyane bye bye tuzasubira ubutaha turimo kwiga ibindi bigezweho murakoze cyane bye.